Nunca mungu wa rufti nzozi ngozi mara kumbwela akali wala wa hinga. Wege rundi munga barama za tese izi nzozi zira munga futi. Ya mamu gizukura mungu ya mumepimwa. Gugala garoda shizi. Zamu ni ujanza tu ima nishuwa. Amena. Kwa wabdi wa hali mani wa peru mungu. Ngu wa pimwe wa shizi wa mungu pimwa. Gugala garoda shizi. Mutwaru wiki huu. Gasura tese na hakingi wabonye aticho na wabonye na ufarme wako umepewa wengine ndetse kubera ko wagaraga udashitse n'ubwami bwawe buhawa abantu tiwashitse n'ubwo wagarara ku biro bwo hanze muganga akakubwira ngo ufite 99 ufite 113 ufite 109 ufite 108 ufite 87 ariko mu mwisi y'umwuka Imana yareje ko yagupimye wahagaze ku munzani Imana iragupima ubona udashitse hari aho tuzadupimirwa hari aho tugomba guhagarara kugira ngo dushike umuvuduko ufite wapimwe bigaragara ko udashitse kubera iki hari kiza kiranga hari indangagaciro z'abakristo hari umwimerere hari originalite yabyo hari isoko nyirabyo hari uburyo biteye hari uburyo bitinda mu muntu uzareba umuntu abantu bakinubye asigaye anezerwa mu ikanisa narabivuzeho nijoro ngo mumpe mikoro nanjye ndange za rya zirindwi ku cumweru yagoye pasiteri ngo mumpe mikoro nanjye ndange za rya zirindwi nuko areruya urupande ko baramufasha kurutora areruya ikizakubwira ukenda icyumweru gikurikira azasenga kindi gikurikira azaza yicare inyuma nibagaragaza ku protokoro azatandukana na protokoro yari kazi akamara kuri ya protokoro yariya protokoro yamuteguye intebe hano nawe kera yamaze kubera kuko ubufana bwe buri hari inyuma yamaze gukubita un coup d'oeil ari iri yakaraza hano kwicara reba uwo muntu reba ari bwose umwana akaza asigara isore zimukora yarashoreye umuntu namwicaze kera umujama yagiye gukatira ngo kubera iki ninga niwe wari wagoye abantu akanga gato kurya mu gushakirwa ntabwo ari ukuza ubuntu bw'imana please uzabimenye ntukabyitiranye none asigara uzasigazwa yuko utarushitse ariko wigeze gushaka imitoni tunyange ntitwogenda tuvuze nduru ngo twanyange cyane kandi twovuze ko ari umwumvira yabo ariko azaba handi senya ikahasenya abantu na leta igahuka yego bigomba kukuba babarira ntuntera amabuye kandi mbonye munezerewe ariko by'amafuti ifite bene binyine bya gutinya mushumba mukaba mwikiriza nibyo cyangwa si byo vre ou faux vre ok ugasanga bene abo bantu ko turabarera kubera gutinya kuvuga ngo afite abana batatu uriya n'uzi ucuranga piano uriya agakora kuri base uriya nawe agakora ku ngoma kuri drum none kandi mu mukora wa birabagora uwo muntu nyine mukamutungira ifu yewe ijuru siko bimeze biravuga ngo umuntu ku giti cye nimba kera umuntu yageze abembereza kugira ngo mugume mutange amaturo urundi cyacu ariko ubu twese turasa naho byagumye kugira ngo intege nkeya ubuzima imana ishaka gutungira mu itorero zari kuza ndakurahiriye niba ushaka nta mafaranga muhimu yagumanye ariko tubanze tumenye ikiri mu mutima kuko nabyo rimwe na rimwe azaba n'umukire iyo abaza mwe adafite ubuntu bukwiye akaza kuyojiri akaza aza gucura burongo kubera kuko nyine azagira gutyo ugasanga bigiye kugandana ntabwo ari ku itorero rya Kristo rimeze urayoboka urayobogwa uremera hanyuma ukurikire ni ihame ryo kumenya ukuri kugomba gushingira ku burere bwiza bwa Kristo Yani shuri ya yena ya